Ni M24/7 TV nk'ibisanzwe tuguhaye ikaze ari nako kandi tunagusuhuza tunagushimira by'umwihariko wowe udahwema gukurikirana ibiganiro bya M24/7 TV ari nako kandi dufashe uyu mwanya ngo tugushimire by'umwihariko wowe wasoje gukora subscribe kuri M24/7 TV ari nako tukubwira ngo wowe utarakora ibyo ngibyo umwanya mwiza wo gukora subscribe n'uyu nguyu ibiganiro byacu cyangwa se amakuru yacu agisohoka ukahita uyabona ako kanya. Wibagirwa gukora like, share na comment ku makuru tuba twakugejejeho ari nako bitabuje ko watanga igitekerezo cyangwa se inyunganizi. Na amakuru nk'ibisanzwe tuba tugarutse kukugezaho aho tugiye kukubwira ku makuru cyane cyane arebana n'abanyarwanda ariko nanone bakaba abanyafurika muri rusange, ariko tugiye kwibanda ku banyarwanda baba cyangwa se bashaka kujya kuba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho kuri ubu ngubu ibahajemo ibibazo cyangwa se ibintu bije guhinduka nyuma y'ijambo Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump atangaje. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika usanzwe utazuyaza mu gufata imyanzuro ikakaye cyangwa se mu gufata ibyemezo bikakaye atitaye ko bigiraho ingaruka, kuri ubu ngubu yaje guca amarenga mu ijambo yaje gutangaza ko ibihugu byose biri mu nzira y'amajyambere cyangwa se ibihugu bibarizwa mu kizwi nka Third World Countries, kuri ubu ngubu ibi bihugu bigiye kwangirwa kujya abaturage babyo bajya cyangwa se batura muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yaje kuvuga ko ibi byose kandi kugira ngo bibe ari amakosa yakozwe n'uwari perezida yaje asimbura, uyu nguyu akaba ari Joe Biden, ndetse avuga ko hagiye gusuzumwa uko abantu bose ba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse bahawe ubu burenganzira ku butegetsi bwa Joe Biden ko bigiye gusubirwamo, ndetse hakaba harebwa uburyo ki baba ababayo cyangwa se abashaka kujya kubayo hafatwa imyanzuro ikakaye irimo yo kubirukana cyangwa se no kubuza abandi bantu bashyashya baturutse muri ibyo bihugu kuba bajya kuba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu Perezida Donald Trump kandi yatangaje ko agiye guhagarika mu buryo buhoraho kwakira abimukira bashaka gutura cyangwa se baba bifuza kujya gutura muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika baturuka mu bihugu bizwi nka Third World Countries. Ibi bihugu kandi bikaba byiganjemo cyane cyane ibyo ku mugabane wa Afurika, ibyo ku mugabane wa Aziya ndetse n'ibyo ku mugabane wa Amerika y'Epfo. Ni amagambo yatangajwe nyuma y'igitero cyagabwe mu nkengero z'ibiro bya Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika White House, aho yavuze ko iki gitero cyagizwemo uruhare no kuba politike yo kwakira abimukira yarakozwemo amakosa akomeye ku butegetsi bwa Joe Biden yaje asimbura kuri Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Perezida Donald Trump kandi nubwo yatangaje ibi ngibi ntabwo yigeze avuga cyangwa se ntabwo yigeze yerura ngo avuge izina ry'igihugu runaka cyangwa se ibihugu runaka cyangwa se ngo avuge cyangwa asobanure impamvu yashakaga kuvuga kuri Third World Countries ndetse n'icyo yaragamije cyangwa se icyo yise guhagarika mu buryo buhoraho. Icyo bishatse kuvuga nubwo benshi bavuze ko ashaka kuba yahagarika mu buryo buhoraho abantu bose baturuka muri ibi bihugu bajya gutura muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, baba ababa bashaka kujyayo cyangwa se n'abari kubayo ubu ngubu, kuri ubu ngubu bakaba bashobora guhambirizwa bagasubizwa mu bihugu baturutsemo. Ibi ngibi kandi bireba n'abanyarwanda baba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se n'abandi banyarwanda bifuzaga kujya gutura muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Trump kandi yavuze ko iyi gahunda igamije kugenzura abantu bose bemerewe gutura muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku ngoma cyangwa se ku butegetsi bwa perezida yaje asimbuye Joe Biden, aho yaje kugaragaza ko hakozwe amakosa akomeye cyane cyane mu kwemerera abimukira ku kuba batura muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika baturuka mu bihugu bya Third World Countries. Ibi ngibi akaba ari ibihugu bisanzwe birangwamo cyangwa se bisanzwe byiganjemo ibyo ku mugabane wa Afurika ndetse n'ibindi byo ku migabane ifite ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere cyangwa se ibihugu byiganjemo ibiba bikifite ubukene. Third World Countries ubusanzwe ibarizwamo ibihugu hafi ya byose byo ku mugabane wa Afurika, ibihugu kandi nanone byo ku mugabane wa Aziya, hakazamo ibihugu byo ku mugabane wa Amerika y'Amajyepfo, hakazamo kandi ibihugu byo muri Karayibe ndetse n'ibihugu cyangwa se n'ibihugu byo mu duce tumwe na tumwe two ku mugabane wa Oceania. Mu butumwa Donald Trump yaje gutangaza kuri iyi ngingo yaje gukomeza ashimangira ko ibintu bigomba gusubirwamo cyangwa se hagomba kongera gukobwa isuzumwa ryimbitse mu rwego rwo kureba ko aba bantu bimukira cyangwa se abantu baba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika baturutse mu bihugu bya Third World Countries ko bakwiye kongera gusuzumirwa imyirondoro yabo ndetse no kureba uburyo ki bahatuye, bitewe n'uko ngo aribo baba bihishe inyuma y'ibitero byinshi bikunda kugabwa mu duce tumwe na tumwe cyangwa se muri leta zitandukanye zigize iki gihugu gisanzwe gifite leta zigera cyangwa se zirenga 50.
Mu butumwa bwe Trump yaje kugira ati ngiye guhagarika kwakira abantu bose baturutse mu bihugu bibarizwa muri third world countries kugira ngo mfashe inzego za Amerika kubasha kurangiza dosiye z'abantu miliyoni nyinshi bakiriwe binyuranyije n'amategeko ndetse bakaba barakiriwe ku butegetsi bwa Joe Biden. Trump uretse ibyo ngibyo kandi yavuze ko agomba gukosora amakosa yakozwe ku butegetsi bwa Perezida Joe Biden, aho yaje kugaruka ko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika umuntu wese udafite akamaro cyangwa se udafitiye akamaro Leta Zunze Ubumwe za Amerika agomba kuba atabarizwa kuri ubu butaka, ndetse n'umuntu wese ufite gahunda yo kujya gutura muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko nta kintu agiye kumarayo gifatika atozongera kwemererwa kuba yakwicara cyangwa se yakongera kwinjira ku butaka bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ariko nanone aho yaje kwibanda ku bihugu byo muri third world countries cyangwa se ibyo bihugu tumaze kukubwira byo muri iyo migabane cyane cyane byiganjemo wo ku mugabane wa Afurika. Trump kandi yavuze ko ashobora gukuraho ibyo leta zageneraga abantu badafite ubwenegihugu bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse no kwambura abantu bose bafite ubwenegihugu bubangamiye umudendezo w'igihugu hanyuma bakoherezwa mu bihugu baturukamo cyangwa se mu bihugu bakomokamo. Amagambo ya Trump kandi aje akurikira urupfu rw'umwe mu bashinzwe umutekano warasiye hafi y'ibiro bya Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika White House mu gitero bivugwa ko cyagizwemo uruhare n'umuntu ukomoka muri Afghanistan, ndetse ibi ngibi bikaba ari byo byaje kurakaza Donald Trump, akaba yaje no gufata umwanzuro ukarishye cyangwa se umwanzuro ushaririye wo kuba yafata cyangwa se wo kuba yakwirukana abantu bose baba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se abafite ubwenegihugu ariko nanone baturuka muri ibi bihugu bya third world countries nyuma y'iki gitero cyababaje Donald Trump. Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni kimwe mu bihugu bya mbere ku isi bicumbikiye abimukira benshi cyangwa se bifite abaturage baturuka mu bihugu byo muri third world countries, cyane cyane ibihugu biba bikiri mu nzira y'amajyambere, dore ko abaturage babyo benshi uba usanga bafite inzozi zo kujya gutura muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika atari kujya gukorayo imirimo cyangwa se no gukorayo akazi, ahubwo ko bamwe baba bumva ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari igihugu cy'isezerano nk'uko Perezida Donald Trump yaje kubigarukaho, aho yaje kuvuga ko abantu benshi cyangwa se abaturage baturuka muri ibyo bihugu bakunda gushaka kujya gutura muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyamara nta n'ikintu bagiye kumarayo kigaragara. Leta Zunze Ubumwe za Amerika kandi isanzwe itanga visa cyangwa se ikaba isanzwe itanga ubwenegihugu ku bantu bose baturuka muri ibyo bihugu bikizwi cyangwa se biciye mu buryo bwa green card, aho abantu bose basaba kujya gutura muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakemererwa cyangwa se bakangirwa, aho abemerewe bahabwa visa yo kuba umuturage wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse ukaba washobora no kuba wajyana abakomoka mu muryango wawe. Ibi ngibi kandi ni ibintu bimaze imyaka myinshi bikorwa, ariko nanone ku butegetsi bwa Donald Trump byakunze kuzamo impinduka, dore ko mu mwaka ushize abakiriwe cyangwa se abahawe uruhushya cyangwa se abo byaciye mu nzira green card bagahabwa uburenganzira bwo kujya gutura muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umubare wabo wagabanyutse ku rwego rwo hejuru ugereranyije n'uko bakirirwaga cyangwa se ugereranyije n'abemererwaga kujya gutura muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kuri ubu ngubu kandi Donald Trump ntabwo yigeze azuyaza ku kuba abantu bose baba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se baba muri iki gihugu ari abantu baturuka ku mugabane wa Afurika, Aziya ndetse na Oceania ndetse n'ibindi bihugu birimo Amerika y'Amajyepfo. Abangabo bose yaje kuvuga ko aribo bantu bateza umutekano muke cyangwa se usanga aribo bateza ikizwe nka chaos cyangwa se imyigaragambyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Akaba yaraje kuvuga ko aka kavuyo kose gaturuka ku butegetsi cyangwa se ku makosa yakozwe ku butegetsi bwa Joe Biden yaje asimbura, dore ko Joe Biden atigeze akumira abantu kuza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kuri ubu ngubu kandi tugarutse ku Banyarwanda, nuko Abanyarwanda nabo bari mu bantu benshi cyangwa se Abanyarwanda nabo bari mu bihugu cyangwa se u Rwanda narwo ruri muri third world countries, bisobanuye ko Abanyarwanda bifuzaga kujya gutura muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ababayo bafite ubwenegihugu bushidikanywaho bashobora kuba bakoherezwa cyangwa se bakongera kugarurwa mu Rwanda, mu gihe nanone kandi abifuzaga kujya kubayo nabo bakwangirwa kujya kubayo guhera cyangwa se mu gihe cyose icyemezo cya Donald Trump cyaba gishyizwe mu bikorwa. Kuri ubu ngubu Donald Trump kandi ntabwo yigeze aca ku ruhande icyemezo cyo kuba yakwirukana abimukira baturuka mu bihugu bitandukanye, dore ko kuri ubu ngubu yaje kwirukana abimukira benshi baba abiganjemo abo ku mugabane wa Amerika y'Amajyepfo, Afurika ndetse n'Uburayi muri rusange, aho yaje kuvuga ko ndetse n'abaturuka muri Aziya nabo bagomba guhambirizwa bagasubizwa mu bihugu byabo.
Donald Trump ubundi akenshi ntakunda kuvugirwamo ku myanzuro aba yafashe, ndetse byitezwe ko kuri mu minsi ya vuba inteko ishinga amategeko ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika izicara ikareba kuri iki cyifuzo cya Donald Trump, ndetse bikaba bishobora kuba byakubahirizwa, ndetse ntabwo byatungurana mu gihe hari abanyarwanda benshi baba birukanwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakagaruka gutura mu Rwanda nk'uko Donald Trump yaje kubitangaza nyuma y'umujinya w'igitero cyagabwe ku biro bya perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump, cyangwa se ku biro bya White House, byaje guhitana uwari ushinzwe umutekano, ndetse bikagaragaza ko iki gitero cyari kigamije kuba cyagabwa cyangwa se cyatanga agasopo kuri White House muri rusange.